ndetse umwe mu bakomeye yavuze ko umuntu iyo avuye ku isi ibye byose biba birangiye, ariko ko hari abantu bamwe ku isi bigoye ko bashobora kwibagirana kubera ibyo baba barakoze, ndetse ko niyo batagihari ibikorwa byabo bifatwa nk'aho bari aho hafi. Hari tariki 3 Mutarama mu 2011 ubwo inkuru y'incamugongo yaturukaga muri Afurika y'Epfo yemeza ko umuhanzi w'icyamamare Jean Christophe Matata wakunzwe mu Rwanda no mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba yitabye Imana. Ntabwo yari inkuru yabashije kwakirwa n'abantu, by'umwihariko abakunzi, abavandimwe n'inshuti b'uyu muhanzi. Hari ahagana ku isaha ya 3 z'ijoro ku itariki ya 3 Mutarama 2011 nibwo Matata yitabye Imana aguye mu bitaro by'i Cape Town muri Afurika y'Epfo. Icyo gihe yari agiye kuhakorera igitaramo. Matata yapfuye afite imyaka 50 azize indwara y'igihaha cy'ibumoso. Umuhanzi Matata yakunzwe cyane mu Rwanda ndetse no mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba. Akaba yaravutse mu mwaka w'1962 i Bujumbura mu Burundi. Ubwo yari yujuje imyaka 18 nibwo yinjiye muri muzika abikora by'umwuga. Muri uwo mwaka yabarizwaga mu itsinda ryitwa African Nil Band. Nyuma yaho yaje guhitamo kuba umuhanzi uririmba wenyine abo mu rurimi rw'Ifaransa bita soliste. Mu 1986 Matata yaje mu Rwanda. Mu 1997 yari mu bahanzi bari bagezweho muri Kigali kubera album ye yitwa Amasakunda n'iyitwa Ihorere Ntusarare. Indi album ya Matata yakunzwe ni yitwa Nyaranja. Mu 1990 Matata yasubiye i Burundi akomeza no kujya mu bindi bihugu biri mu Bubiligi. Matata ni umwe mu bahanzi baranze ibihe bikomeye by'umuziki mu Burundi n'akarere mu myaka yo hambere. Mu ishyingurwa rye u Burundi bwagaragaje ko yari uw'icyubahiro, ndetse no ku isanduku yahambwemo yari itwikiriwe n'ibendera ry'igihugu cy'u Burundi. Nibutse kera ukinyiza kukwita mon chéri mon amour, ukinyita arc-en-ciel ninge n'ubundiriye mu nzu verema moso zaricunda mukobwa ndagoye. Abo hafi mu muryango we bavuga ko ngo yari asanzwe amaze igihe muri iyo minsi ye ya nyuma avuga ko yumva hari ikitagenda neza mu magara ye. Yapfuye amaze amezi 2 aho ngaho muri Afurika y'Epfo nk'uko nabibabwiye haruguru, arimo arakora ibitaramo. Gusa ntago byamworoheye kugira ngo akomeze ubuzima. Uyu munsi wa none iyo utembereye hirya no hino indirimbo z'uyu muhanzi ziracyacurangwa.
abemera Imana bavuga ko iyo umuntu apfuye benshi bamwifuriza iruhuko ridashira. Iruhuko ridashira kuri uyu mugabo benshi bakunze wamenyekanye ku izina rya Jean Christophe Matata. Nitwa Simeon Stizo Muhumuza. Iyi ni One Nation Radio ukomeje gukurikira.